amakuru atugezeho aka kanya, amakuru arimo aragenda avugwa n'abantu benshi cyane nuko mu karere ka Gatsibo abagitifu 9 bose basezeye ku kazi nyuma yo gukekwaho kurya amafaranga ya mituweli ndetse na hejo heza. Murabizi ko bino atari ubwa mbere bivuzwe ko abagitifu akeshi na keshi uzakunda kubabonaho zinyengeso zo kurya amafaranga y'abaturage ndetse nayo kwizigama ya ejo heza. Murabizi ko abenshi bagenda begura bazira iki cyaha. Ni ibintu bikunze kubaho cyane mu bagitifu, aburiye bahora bagirwa inama yo kwirinda aya mafaranga yo kurya amafaranga ya mituweli z'abaturage, yo kwirinda kurya amafaranga ya ejo heza. Nyine ni ibintu bahora bakangurirwa buri gihe, aho abaturage nabo bibababaza bakavuga ati se bano bagitifu ni bahembwa, ese bazaza batugira bazi tugakuteza tukabahemba. Nyine ni bigenda bitangazwa n'abaturage. Byinshi rero kuri iyi nkuru uraje ubisobanukirwe mu makuru yacu uyu munsi. Gusa niba ari ubwambere dusuye, reba munsi y'inkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabonu kandeho n'akazugira kaza nako nugasige nako ugakandeho. Icyo gihe uzabushimange yuko ugiye kujya buwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa. Reka twitse gatonya nituze tubabwira byinshi kuri iyi nkuru ikomeje kugenda igarukwaho n'abantu benshi cyane nyuma yo kumva ko abagitifu 9 bose base ziyi akazi bakoraga nyuma yuko bari amafaranga mituweli ndetse na ejo heza. Ya bino rero twavuga ko ari ibintu bimaze igihe, ni bino bahora bagirwa inama yo kwirinda kurya amafaranga y'abaturage. Turabaje rero tubabwire byinshi kuri iyi nkuru, mwebwe mukomeze mudutege amatwi kugira ngo mwumve iyi nkuru uko yatangiye ndetse nuko bano bagitifu baje gufata umwanzuro wo gusezera. Ese ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo bwaba bwo bwatangaje iki? Reka nongere mbaye ikaze bakunzi bacu aho tubagezaho amakuru abarimo aragenda avugirwa mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Birababaje, biteye agahinda kumva umuyobozi wakabereye intangarugero abaturage ari we ugaragayeho akora amanyanga nk'ayo ngayo, kumva abayobozi barya amafaranga y'abaturage rwose ni ibintu biba bisebetse, ni ibintu buba wumva nyine bidafatika. Donc nyine birababaza abaturage bakabatera icyizere noneho no kurya amafaranga koko ya mituweli y'umuturage usu umuturage arwaye kandi yarishyuye, uba wumva nyine na ubwa utarakoze amakosa. Niyo mpamvu rero hari ibintu biba bibabaje. Kuri ubu rero mu karere ka Gatsibo harimo haravugwa inkuru y'abagitifu b'utugari n'abakozi bashinzwe iterambere mu kagari basezeye mu mirimo yabo bakoraga. Abasezeye biganjemo abanyamabanga ashingwa bikorwa b'utugari ndetse na basedo bakoraga muri kano karere ka Gatsibo, aho bakoreraga mu tugari Gatsibo, Butiruka, Rubira, Mundwa, Murambi, Mbogo, Tabara, Bibare ndetse na Kageyo. Amakuru agera mu itangazamakuru twamenye n'umwe muri aba ariko utigeze utangaza imyirondoro yiwe yavuze ko ku munsi wa tariki ya 8/24 aba bahamagajwe ku karere ka Gatsibo bagasabwa ko bagomba kwandika basezera, babwirwa ko amakosa bafite atabemera gukomeza kuba mu nshingano zabo. Ariko ni ibintu byumvikana, urumva se wowe wakomeza kuyobora umuturage kandi uri murarya n'amafaranga y'iwe umuturage aba yahingiye turaje aba yavunikiye noneho ukayarya. Bimwe rero mu byo twamenye barimo gushinjwa nk'amakosa yatumye bahamagazwa ngo harimo ubusinzi, mwibaze kwitwara nabi ku kazi, kutaba mu ifasi uyobora gusuzugura inzigo zibakuriye, ndetse harimo ngo n'abaregwa kurya amafaranga ya mituweli na ya hejo heza. Ibaze nyine gusuzugura bosi wa ni nkuko nyine umuntu ni nkuko nawe urimo uradukurikira wasuzugura bosi wawe ukamwihenuraho kandi aba ari byinshi aba yarakugejeje, buriya ntabwo ari byiza. Rero n'abana bo baba basezera akazi, urabizi ko akazi kabuze hano hanze, aha akazi karabuze, akazi karagoye kukabona. Ariko iyo wumvise umuntu wanditse asezera akazi kandi bitewe
bitewe n'amakosa yakoze, murumva ko na ubwiwe nyine n'Imana itabigomba kumubabarira, maze kuyobora abaturage ukabarira amafaranga yabo, murumva ko ari ibintu bibabaje cyane. Bivugwa ko uyu mugitifu w'akagari ka Kageyo we yabanje no gukozwa muri gereza, ariko amakuru yo atugiraho avuga ko yafunguwe. Amakuru twahawe na meya w'akarere ka Gatsibo Gasana Richard yatubwiye ko nta mukozi wirukanwe, ahubwo bo ku bushake bwabo basezeye mu bihe bye bitandukanye. Ati abasezeye ni abagitifu 8 na sedo umwe, banditse amabaruwa mu bihe bitandukanye baradushikiriza kuko hari amakosa bakoze atandukanye. Bamwe bagiye bafata amafaranga ya mituweli bakayarya, abandi bakabafata imisanzu ya ejo heza nayo barayirya, hari n'abagiye bakorana n'abaturage inka za Girinka nazo zikagurishwa bagakuramo inyana noya cyane. Avuga ko amakosa bakoze ariyo babonye ko nabo koko bakwiye gusezera, kandi nawe ariyo nama yabagira kuko basanzwe bari no gukurikiranwa mu butabera, aho avuga ko n'ubu harimo umwe ufunze muri abo baseze, nuko atigeze abasha gutangaza amazina yiwe cyangwa ngatangaza akagari yarasanzwe ayobora. Uyu meya w'akarere ka Gatsibo yakomeje avuga ko ntacyo kirabaho ngo babure abakomeza kubaha serivisi cyangwa guha serivisi abaturage, kuko mu kagari haba harimo abakozi babiri, umwe arasigara mu nshingano mu gihe hagitegerejwe ko haboneka abasimbura igihe bazaba bemeye gusezera kuri izi nshingano zabo. Ikibazo cya bamwe mu bayobozi barya amafaranga y'abaturage cyane aya mituweli na ejo heza kimaze iminsi kivugwa hirya no hino mu gihugu, aho usanga bivugwa ko ayo bakunda kurya ari amafaranga bakunda kwakira mu ntoki igihe baba basanze abaturage mu ngo bagiye mu bukangurambaga. Ayo mafaranga rero niyo bakunze kurya yabo baturage. Mukunze kubabona rero aho abagitifu utugari bakunda kujya mu baturage bakabakangurira kugura mituweli, bagiye bari mu bukangurambaga bakabakangurira kugura mituweli, abaturage hari igihe baba bayajyanye bakahita bayaha abo bagitifu utugari bakahita bayashyira mu mufuka bakahita bajya kuyakoresha mu mirimo yabo cyangwa mu bibafitiye inyungu, ubwo bakanga gukora icyo abaturage baya baherereye. Rero nibikomeje kugenda bibabaza abantu benshi cyane bajye batandukanye, abaturage bava ati si abantu bagitifu nibahembwa, kuko na wabyibaza noneho niyo warya kuko warya amafaranga y'abaturage, urumva nyine ko umuturage nawe nyine avuga ibyo ashaka nyine, kandi koko abafite ishingiro kumva ko umugitifu ari amafaranga yawe kandi ari umukozi wa leta, wumva nyine bisebetse. Reka rero tugushimire we twabanye mu makuru yacu umunsi, nibari ubwa mbere dusuye, reba munsi iyo nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabonu kandeho n'akazigira akazina ko n'ugasiga na koga kandeho, icyo gihe uzabushimangiye yuko ugiye kujya uwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa. Mukomeze mugire ibihe byiza, kandi Imana yo mu ijuru igikomeza ibane namwe.